Umubare w'ibanga ni ukumenya gufata icyemezo. Iyo wafashe icyemezo ukora ibyananiye abandi. Iyo wafashe icyemezo usuzugura ibimaze igihe bisuzugura abandi. Yewe iyo wafashe icyemezo usimbuka ibyago. Iyo wafashe icyemezo usuzugura ibyaha. Ntabwo ibyaha bigusuzugura. Shuti yanjye wowe Imana yatumiye. Wowe waje ku butumire bw'Imana. Irambwiye ngo kugira ngo uyinezeze biragusaba kumenya gufata icyemezo. Gufata icyemezo rero ntabwo tubyi mu ishuri nta n'inshuti yawe magara yabiguha yewe kabone n'ababyeyi nubwo bagukunda ute ntibabikuraga ariko iyi twicaye imbere vuga ngo iyitwicaye imbere iyivuga bikaba yategeka bigakomera iyikomeza umuntu yahamagaye iremande iyitera umuntu inkunga ntakirebyeho ibishoboza umugenzi kwifurije kumenya gufata icyemezo. Izi nkuru dusomye ni umugabo witwa Elimeleki yaratuye Betelehemu. Hanyuma yagiraga umugore umwe witwa Naomi, akagira abahungu babiri, umwe witwa Maharoni n'undi witwa Kiliyoni. Umva uko Bibiliya ivuze, inzara itera i Betelehemu. Kandi Betelehemu biravuga ngo ni mu nzu y'Imana cyangwa se mu nzu y'imitsima. Inzara irahatera. Uyu mugabo witwa Elimeleki gufata icyemezo biramunanira, kwihanganira inzara biramunanira. Biravuga ngo nuko arasuhuka ajya mu gihugu c'i Mowabu, kandi Mowabu hasobanura ngo nahavumwe. Ajana umugore we n'abana babiri ngo agereyo rero. Ahunze inzara kubera kunanirwa gufata icyemezo. Ageza havumwe abarapfuye. Bibiliya ivuze iki? Umuhungu umwe arongora umukobwa wo mu Mowabu kazi witwa Rusi, undi arongora uwitwa Orupa. Hanyuma Bibiliya igereranya ko bamaze imyaka icumi nabo ngo baba barapfuye. Maharoni na Kiliyoni baba barapfuye. Bapfuye Naomi k'umuntu usigaye ari umupfakazi, usigaranye abapfakazi babiri b'abakazana be, biramuyobera. Ariko nubwo bimuyobeye ngo agira amahirwe yumva amakuru. Haleluya. Maze iminsi ndi kwibaza kubera iki we atapfuye. Mutikagira inkuru. Impamvu Naomi atapfuye, yarajanwe ntabwo yagiye. Muranyumvise? Kangasubiremo. Impamvu Naomi atapfuye, burya yarajanwe ntabwo yagiye. Ndashimira Imana itaturebera mu byago twanyuzemo, ahubwo iha agaciro icyo tuzayikorera. Ikindi, burya ijuru ni ikinege. Imana ishimwe, ntabwo ari ivangamutungo. Humura, ntabwo uzazira aho uvuka, ntabwo uzazira umuryango washakiyemo. Abaguca intege babwire ko icyo Imana yakuvuzeho kiruta ibyo uri kunyuramo. Icyo adopesa fenayigonesansi. Abakubwira ngo sogokuru yari umurozi, nashaka aroge, icyo uzaba cyo kirarusha cyane sogokuru. Impamvu atapfuye, yarajanwe, ntabwo uzazira aho uvuka, ntabwo uzazira ibibazo unyuramo, ntabwo uzazira uko wavutse. Nibashake baba barakubyayemo ikinyenda. Iyi Imana yaduhamaga izaho tuvu. Yoba aherutse kwandika ngo ariko izi nzira nyuramo nizimara kungerageza, nzavamo meze nk'izahabu. Ntabwo kuba uvuka mu bahanya ari ikibazo. Imana izaha agaciro icyo izagukoresha. Ntabwo kuba warisanze hariya ntabwo ari ikibazo. Icyo uzaba cyo kiruta karitsiye wavutsemo. Inzira ba sogokuru banyuzemo ntizitureba. Icyo duha agaciro ni Imana yaduhamagaye. Haleluya. Haleluya. Abahungu be barapfa, umugabo arapfa, Naomi asigara yumiwe, ariko ngo agira amahirwe. Yumva amakuru ko abantu barindiriye i Betelehemu. Imana yabibutse. Ndashimira Imana yibuka barindiriye. Ndashimira Imana
ihoza marira abarize ariko bagakomeza bakihangana izana igikomere izana icomoro kiruta igikomere twakomeretse nyumva cyane gukomereka si ikibazo iyaduhamagaye ifite icomoro kiruta igikomere twakomeretse yumva makuru ntabwo munaniwe mbabwira ibintu bitanu biranga umuntu uri mu gihugu kitari ikiwabo bibabwire abambaye iminota 30 nayikoresha neza katuri aba tukiri kumwe ariko rataho gutinda mu bitaro watinda mu rusengero sindi mwari mu nkumbuye nkaye mukeneye amavuta y'ikigali muheruka y'umusanze noneho rata ndagira ngo mbabwire ibintu bitanu biranga umuntu uri mu gihugu kitari ikiwabo icyambere ahorana intambara ahorana intambara ahorana intambara humura impamvu ufite intambara no kuri mu gihugu kitari ikiwanyu bakundwa turaba na Imana ari kuko tuzasa rikurerekanwa bene data icakora kuri hafi tumenye ibyabaye kuba kera natwe bitugezeho ukuri yatangiye umurimo nina iza usohoza impamvu uhorana intambara uri umugenzi iwacu ni mu ijuru haleluya Yohana aherutse kwandika arandika ngo bakundwa hi grows in n twe turabana b'Imana uko tuzasa ntabwo kwari kwereka ico tuzi nuko Kristo ni yerekanwa tuzasa nawe nisho tambara ufite uri mu gihugu kitarishi wawe turabagenzi turi gutambuka iwacu ni mwijuru haleluya ica kabiri umuntu uri mu gihugu kitarishi wawe ahora baririza makuru yiwabo muranyumvise ahora baririza makuru yiwabo iwacu baraho ntuza si na babana bebo ntabwo ari yabyaru wakane wa mugore wa ntuza se aracafite yanyinya ahora baza makuru yiwabo tetiskele pagros tenda gatatu ahora kumbura iwabo Mani ishimwe agakumbura sonedrene ibyiza by'iwabo agakumbura ukuntu yatsamuraga abaturakire ahora kumbura makuru yiwa nibyo kane mwabaneza ntabwo habitsa ubutunzi ntabwo habitsa ubutunzi abari mu rugendo ari kugenda ntabwo habitsa ubutunzi nibyo Tisken Tigros. Toila afange no. Ediden. Icha gatanu. Ahora havuga neza. Ahora havuga neza. Kwa datani mwijuru tuzagerayo. Kwa datani mwijuru tuzagerayo. Kwa datani mwijuru tuzagerayo. Kwa datani mwijuru tuzagerayo. Tuzinjira mu mbere imbere murako kanya. Tuzinjira mu mbere murako kanya. Tuzinjira mu mbere murako kanya. Tuzinjira mu mbere murako kanya. Hanyuma Naomi yahoraga baririza makuru bamubwira ko abantu barindiriye Betelehemu bemeye kuhasonzera bemeye kuvugirwa bemeye kuwakubitirwa ko Imana yabibutse ndashimira Imana yibuka bihanganye ndashimira Imana ifite igipfuko kiruta igikomere twakomere ndashimira Imana ishigikira abo yahamagaye ndashimira Imana ntabwo ibikomeye bikuraho icyo Imana yavuze biradukomeretse ariko ntibikuraho icyo Imana yavuze mugire guca turebe hanyuma yibuka ko afite abakazana babamo wabukazi arabahamagara ati bakazana ba murabona narapfakaye namwe nuko kandi ndashaje urupati turi kubibona n'iminkanyari yaraje rusati gusaza kwawe ntacho bimbwiye oropati yarashaje ariko
abona si atarashaje nawo mati rero nta mugabo nabona nuwo nabona nti twabyarana kandi muracyari bato mukeneye abagabo bakobwa banje rero umva inama yoroshe mwebwe murasigari wanyu nange ngiye iwacu urupa tuvuze ngo iki rosata nawo mati nari mvuze ngo musigare nange ndagiye urupa rero ubundi urupa birasobanura ngo musubira nyuma aratangira ati ma wataruzikari byo cokora nari ngukunze nari nshaka kugumana nawe ariko nubundi ntaca kuvaho nakurebaga nkabona ni byiza kubana nawe ariko nshaka n'umwana ukeye ubwo rero urumva ko byari byiza cokoregera hino ngusome nguhakabizu noneho weho ugende nje ndasigara nawoma ati ngaho ngwino nsome ngo abaramusomye nawoma birindukira rusa aramubwira turabona mukamugabo wanyu ransomye arasigaye nawe ngwino mpakabizu hanyuma usigare rusa ati mabo winyinginga kugusiga ngo sigare aho uzagwa niho nzagwa aho uzarara niho nza ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwa imana yawe niyizaba imana yawe nihagira ikizandandukanya nawe atari urupfu uwiteka azaba impore ndetse bikabije nibyo naho mati niko mukongo gukiri mutoya Ibetrehemu uzahashobora na rusa ati niyo ihamagara abakomeye nihamagara abantu kandi kabakomeza namaze kumenya ko iyi guhamagaye iguha n'imbaraga zizatuma ubana nayo neza mabukwe winyinginga nyirabukwe aramubwira ngo sigara dore uracari muto rusa aramubwira ngo namenye neza ko imana yacu editene sansa iyo uciye bugufi gushira hejuru iyo yambashira kwitaba winyinginga nyirabukwe ati wa mukobwa wishingikirije kuki kukiri muto mureke mbabwire ibanga impamvu rusi yabwiye nyirabukwe ngo yimwinginga igihe gito rusi yabanye n'umugabo yakibyaje umusaruro muti gute rusi yakurikiranye amakuru y'iwabo w'umugabo akaje abwira umugabo ati sheri hagi wanyu bimeze gute umugabo ati wacu rero ni mu nzu y'imitsima hari imana iruti yanyu rusi akabara bimize ejo rusi akamubwira ati shu hani mbwira iwanyu ko bimeze umugabo akamubwira tumba rero imana yacu nubwo yababaza umuntu ariko imugirira ibambe rusa kabimira igihe gitufite kibyaza umusaruro aguka mu bitekerezo reka kureba none reba nejo muranyumvise yego igihe gitufite urafite amahirwe yabyaza umusaruro menya makuru y'ibizaba Hallelujah. Hallelujah. Uzakora ibyananiye abandi ibiciye abandi intego uzabisusugura abandi baguye uzahava abandi banyereye uzahatambukana ijambo ijambo rituma ukomera ijambo rituma urama ijambo rituma uba mwitorero ntabwo uhora uhindagurika ukomera ku ijambo mureke igihe gito dufite barokorewe ntawamenya igihe gitufite kibyaza umusaruro impamvu atabaye nka orupa mu gihe gito yamaranye n'umugabo wo muri kumwe munkore mu kiganza umubwire ngo igihe gito ufite kibyaza umusaruro igihe gito yabanye n'umugabo yakurikiranye amakuru y'iwabo amenya ko ibeterehemu hari imana ivuga bikaba yategeka bigakomeye amenya ko ibeterehemu hari imana imara ubucike amenya ko ibeterehemu hari imana imara ububwumba amenya ko ibeterehemu hari imana itarobanura ku butoni amenya ko ibeterehemu hari imana iguha agaciro ibyakwambuye agaciro bigihari amenya ko ibeterehemu hari imana yomara inguma abwira nyirabukwe ati ngewe winyinginga nyirabukwe ati niko mwana wa kukiri mutoya ubu wakwihangana kuzabona undi mugabo rusa ati beteremo hari imana irusha agaciro abagabo iyi kwemeye ikwemeza n'abatakwemera iyi guhinduye ubuki buri wese yifuza kukurigata winyinginga aho uzagwa niho mfite amakuru winyinginga abafite amakuru haleluya ntabwo tuzagushwa n'igihe igihe tuzagitegeka ntabwo tuzagushwa n'ubuzima ubuzima tuzabutegeka ntabwo tuzagushwa n'uko dufite igitenge kimwe tuzi ko mu ijuru hari amazu meza tuzi ko mu ijuru tuzamara amakamba
Haiglopesano das kwifurije kubika makuru nibyo uzasuzugura ibyago uzasuzugura ibihe abandi bazaguzakomera abandi basabura ico kuvuga uzakibona abandi basabura kibakomeza wowe uzakigira igihe gito kibyaza umusaruro yes ashimwe ndafashijwe pe totale ndafashijwe mosque haleluya Hesi tontais. Prokita desoka. Hagati mangu. Je ntandukanye na orupa. Orupa reba kubiboneka nje nzi kwibeteremo hari imana ifite nibitaboneka. Teskeleta gonesiko. Umuntu ufite amakuru ntabwo agushwa n'ubusa. Barakubwira bati niko kwa twitinda ya kane uzabagaburira iki? Uzabaha Yesaya uzabagabura Yeremia ni mu byakozwe n'intumwa. Ugahita usimbukira muri Yesaya 50 murongo wa kane ngavuga ngo kuko umwami imana azantabara. Nico gituma ukahita usimbukira muri Yesaya havuga ngo ku bwanje nzabyikorera nta catuma izina ryanjye ritukwa zikurinda mana mu bihe bibi by'umubabaro nta tantine nta shangazi nta muyomba koma amashi DJ arihe shiramo ingoma DJ shiramo ingoma ntagomba numva mukoma amashi yewe ma uzikurinda mana uzikurinda Zikurinda DJ uri gucuranga nabi shira mu ingoma yewe mana uzikurinda mu bihe bibi by'umubabaro ni mumpa mashi ni mumpa Yesa shimwe. Haleluya. Atukuzwe. Umuntu ufite amakuru ntabwo agushwa n'ubusa. Umuntu ufite amakuru ntabwo yumvira abantu ahagaciri ya muhaya makuru. Muyikomera amashi. Minota 33 irarangiye. Mureke dusoze. Haleluya. Buri wese muhaye. Haleluya na itere. Wasomye ngo iki Tiskena Claire Gross Wa taosa fe Eni tisini tegra hoine Wa safa Mbonye buri wese yambara ikoti Imana irambira ngo ibyari bimaze iminsi byambitse abantu busa bitaya gacira Imana iratwambitse Izina rya Yesu Mureke mbabwire ikindi aya masengesho iriteraniro Imana irambiye ngo ageze ku mipaka ageze ku mipaka igihugu cyacu imana igihaya amahoro igihugu cyacu imana igihaya amahoro imana irambira ngo umuntu wese uri mwiriteraniro imuhaye umutaka urusha agaciro imvura izaba mbonye kindi giterane mbona muri mu rusengero rusha mbona mwakoze igiterane n'abazungu bakirimo Bona kiri gutambuka hajye baravuga ngo ni live niki Nibyo Nje ntabwo mbizi No mbona mwico giterane hakorewe mw'ibintu mbona havutse amakompasi mbona havutse amashuri mbona havutse abatera nkunga Imana irambira ngo kuko yabahamagaye ngo muyikorere Ediskene Diglos ibagiza amaboko ibagize iki Amaboko ibagize iki Amaboko mutunge mushumba ibiganza mu mugire ngo Imana imuhe umugisha Imana imuheze umugisha Amashuri iyo rwose ego mana mbonye uri kuvuga indimi nyinshi Imana irambwiye ngo imbere haracari irindi shuri ritari kigeragezo ahubwo ishuri ribyaye ubumenyi hanyuma Mbonye uri gusemurira abantu Imana irambwira ngo mugize umuvuga butumwa ku rwego rw'isi kandi
agome safena ndeskesi imana irambye ngo ninkubwire ko izaja ishigikira ijambo ryose uvuze niri gucitsa imana izagira ishigikira niri gucitsa imana izajira ishigikira cyane ko wayisabye ngo ikuyobore yarakwemereye izakuyobora ntabwo uzaba nk'abandi imana irambira ngo ubwami bw'imana buri muri wowe imana ikugize umuriro uzaje utwika ibyaha dushize izaruhuka bakene bazakira imana ikugize umuntu ukomeye imana ikugize umuntu ukomeye ha mbonye imbere handitse ngo dogitora njero ntabwo nize cyane ngiye kubona mbonye iyo dogitora copy se ten ties kairoso mani ambwira ngo hari abashatse kuguca intege ha bavuga ngo suriya ngo bizagenda gute imana irambiye ngo aigre abanyabwenge nabakomeje kukugira inshuti nabakomeje kukubaho bakubaye bugufi kuko imana irambiye ngo batabawe kubera wowe haleluya ya mashina yawe aya mashina yawe aya mashina yawe aya mashina yawe aya mashina ya aya mashina yawe aya mashina yawe iminota 30 irarangiye totala sanfe garta ariko rero mwari munkumbuye cyane ngaruke vuba se bose dore ubunaje muri Kigali wowe hayi jambo ma Uwa hayi jambo mana we ararigira hayi jambo ararigira murekera rusabwira nyirabukwa ati winyinginga mfite amakuru afatika atanyemerera gusigara bibiri ivuze ngo iki abonye yuko amaramaje kuzani ubuhanuzi vuga ngo nufata icemezo uzakora ibyananiye abandi uzasenya ibikuta bikuri imbere uzashikira eglomenance ibyo abandi batinye gushikira abandi bariri uzahahorera marira abandi bataye agaciro uzahagirira agaciro abonye ko amaramaje arorera kubimubwira bombi barajana ngo bagere i Betlehemu umva ico nakundiye Rusi amenye icyamujyanye amenye ico yaje gushaka ahita abwira nyirabukwa ati ngiye guhumba ahita aca bugufi muri bimwe biranga umuntu waciye bugufi aca muri bimwe biranga umuntu wafashe icemezo aca bugufi imana ikamushira hejuru aragenda arahumba mu murima w'umugabo witwa Boaz uyu murima nkuvuzeho bwakwira bugaca ariko umurima uragereranywa umurimo w'Imana kuko Boaz birasobanura ngo muri we hari mwimbaraga uyu murima rero urasobanura umurimo w'Imana hanyuma Rusi ageze mu murima cha bugufi arahumba naringize ngo nkubwire ngo ubuzi murimo ntibuzakuraho icyo Imana yakuvuzeho ahubwo ni inzira kugeza mu by'Imana yavuze Ubuzi murimo ntibuzakuraho icyo Imana yavuze ahubwo ni inzira uzanyuramo kugira ngo ugere ku by'Imana yavuze nta utabarwa tatatse nta urengerwa tatabaje kuza niwanuzi buvuga ngo ihumbu maze mwigihe ni inzira Imana inyuzijemo ibyawe kugira ngo uhure n'ibyawe mukomere Imana yacu amashyi arahumba nkuko guhumba Boazi nyirumurima ngo yiyumva moko akwiye kuza gusura abasaruzi cyangwa se abakozi akigera mu murima ngo abwira abakozi ngo amahoro y'Imana be murimo bamaze kumwikiririza ahita areba aho kongera kubona abakozi ngo abone umuntu uri guhumba ndashimira Imana nta buzima na bumwe Imana itakuboneramo haleluya ahuri ntibikuyeho ko Imana itazagutabara amaso y'Imana ca mu butayu akamenya n'abari mu butayu haleluya haleluya bibihe turimo ntibidukange dutegereje Mesiya kandi azaza bibihe turimo ntibidukange utegereje Mesiya kandazaza ubuzima urimo ntibigukange ubukode burimo ntibigukange
kange tegereje mesia kanda zaza kanda bashitwe shoje Ubugumba ubona tibugu kange tegereje mesia kanda zaza Bunyemerere dusose Bowazi ngo aho kubona bari mu murima bari gukora ngo abone umukobwa uri guhumba abaza umusaruzi ati niko uriya mukobwa uri guhumba nuwaye umusaruzi ati nyine ni wa mumo wa bukazi jurareka badusobanure kuko twe ntitwabona umwanya wo kwisobanura weho wisobanuye wakwisobanya ahubwo hari abazi kudusobanura neza nta mwanya dufite wo kwisobanura ubusejo bundi hamani si wowe wasobanuye Mordekayi hamani ngo baramuhamagaye bati niko hama uwo mwamakunda byagenda gute hamani shitani aramwongorera burya na rwa satani rurongoreranaga ngo ruramwongorera ruramubwira ruti reba costume wambaye hamana akamanura ati ndi kubona ariyo mu bushinwa rwa satani ruramwongorera ruti naho timba hamana agakubita tuvuye mu budage rwa satani ukamwongorera ruti naho rinete wambaye hamana ati ndi kubona zaraturutse muri Kongo rwa satani ukamwongorera ruti naho ibyo bisogisi wambaye hamana ati byavuye mu bubirige No suri kubona atari wehe umwamakunda reba uko wambaye gwa Hamani rumanura ibikoti Hamani ati bazana ifarashi umwamata aha bakazana inkoni umwamata aha bakazana impeta Hamani umwamata aha umwamata ibyo byose atabuzemo na kimwe bikorere Mordekayi Mordekayi ntabwo yabona umwanya wo kuba ku irembo ngo abone n'umwanya wo kuja kwisobanura twebwe turasenga abanzi bakadusobanura turasenga bakadusobanura turasenga bakadusobanura turasenga bakadusobanura muvuge ngo amena muntu uri ku irembo si yararamenye iby'amafarashi ngo bimeze gute twe tugomba guceceka bakadusobanura ndafashijwe n'ukuri uziko murantumira vuba kuko ndi kubona na mushumba yafashijwe cyane mbonye abantu baturutse hanze baje kukugisha inama kandi baturutse hanze baza gupfukama imbere ngo bagire inama mana irambwira ngo ninkubwire ngo kuko ariyo yaguhamagaye izaje kubwira nibyo ukwiye kubwira abagusanga abantu baje kukureba imana izaje guhitekero rikwiranye nibyo bashaka mwanyemera tugasoza hanyuma umusaruzi ati nyine no mumo wabo kazi Bowazi ati byo birahagije ndabyumvise Bowazi ati ye muko Rose ati karame ngwino hano Rose ati haragiye kunyirukana aho uri kubona ugiye gusebera niho Imana igiye kugusebezurira kankavuge neza mukumve aho uri kubona ugiye gusebera niho Imana igiye kugusebezurira ubanza mvuze ikinyaruhengeri Imani guhaye inzu y'amasaziro Imani gukuye mu bukode Imani irambwiye ngo uzabyara abana benshi Imani irambwiye ngo I renaissance ugiye kuzurira indege bidaturutse kuba mu buvukana ahubwo niyo ikomeje kuguhagararaho ahaguruka tugasenga haguruka Imana irambwiye ngo ibyari bikuri imbere bikurusha amaboko irabinyeganyije ibikubisa imbere yawe kugira ngo binyukanyuke niba hari abantu bagiye kurangiza umwaka neza urimo Imana irambwiye ngo iguhaye kado ifatika uwo mwicaranye Imana imwongereye igihe cyo kubaho kandi Imana irambwiye ngo iramukenyeje ititaye ku myaka ye ubu nibwo igiye kumukoresha niko Imana imbwiye Yesu ashimwe Bati mirongo itatu irarangiye muracyafashwa kandi nimuntere umujinya nzagaruka nimuntere umujinya nzagaruka rwose haleluya arangije Rose ati nyine urabona Bowazi ati baransobanuriye bagize bate wikwisobanura
Hedaiden baragusobanuye bibwira ko bakuvuga nabi naho ninzira Imana igiye kunyuriramo ngo igutabare aramubwira tuhereye ubu tuzave muri uyu murima tuzavemo korera mugenzi mu kiganza umubwire ngo ntuzave muri uyu murima mureke duhumbe muri Yesaya duhumbe muri Yeremiya duhumbe mu byakozwe n'intumwa mureke duhumbe muri Zaburi ni mureke duhumbe muri uyu murima harimo zahabu muri uyu murima twambara neza tujya neza tugira ijambo twisiga amavuta meza guma muri uyu murima gumamo gumamo bakuvuga ugumemo baguca intego ugumemo komeza guhumba aramubwira ati kandi kabiri nugira inyota umwe kwa yari amazi abasore bavumye nabiyamye ngo ntihagire ukuhamagara wehuge ibizadutunga Imana ifite aho yabibitse muvuge ngo amen amubwira ati kandi igihe cyo kurya nikigera weho nturasangira n'abasaruzi uraza dusangire ndashimira Imana iyo wafashe icyemezo ikwicazanya n'abami iyo wafashe icyemezo amateka arahinduka nibyo ko kiwanyu ni habi ariko aho tujya hararuti wacu aho tuvuka amateka arahindutse fata icyemezo High Renaissance Boaza kunda Rusi babyarana umwana witwa Obedi sekuru wa Yesayi ni naho Yesu akomoka turashimira Imana yacu itarebera abantu muri kavukire upfa gufata icyemezo gusa kuza ni ijambo rivuga ngo kumenya gufata icyemezo mwakire neza ijambo ry'Imana muhaguruke dusenge bwira Imana ngo binshoboze kugira ngo mpindurire amateka nyakubahwa mushumba nshiye bugufi nyemerera ufate mikorofone usengera aba bantu Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu Kristo umwami gukomera n'imbaraga ni ibya Yesu icyubahiro no kunesha nabyo nije tangiriro n'iherezo ni ubitegeka muri w'Imana imbaraga z'ijuru zimanuke ku buzima bwa buri muntu uko wibutse umugaragu wawe umujakazi Rusi ariko wibuka abantu bari mu bibazo no mu ngorane icyora cyawe kiganze amahoro yawe aboneke mu bugingo bw'abizera mu izina rya Yesu amen